ndanakuramukije nyuma y'imyaka myinshi tutabonana. Ezekiel ari hano muri Uganda nkuko n'abandi bahari. Claude Niyonzima ntabwo namusubiza. Cya kabiri ntabwo nabura ibyo mvuga kuri Claude. Cya mbere Claude Niyonzima niwe wasigaye mu kiryamo cyanjye na Liliane igihe nari mvuye iyo ngiye. Cya kabiri nibo bagurishije iyo nzu yo ku Ruyenzi, kuko Claude yaraye iwanjye imbarara inshuro zitari hasi yenye, asaba icyangombwa cyaho ngaho ku Ruyenzi, avuga ko afite umukiriya, yewe n'amajwi yenda yafite ndacyayabitse. Claude yabaga iwanjye imbarara. Claude yibye umugabo witwa Karenzi wari inshuti yanjye, amwiba miliyoni 7 z'amagande. Nicyo gituma ataza muri Uganda. Naho ibyo avuga ko njyewe na Yongwe ngo duhora tuvuga ko ataza muri Uganda, no gushaka views. Ikituma Claude adashobora kuza hano muri Uganda, yibye abantu n'inzandiko ze zirahari twazigaragaza. Icyaha cyo kuba we na Liliane barateje iyo nzu yanjye yo kuri concert naho ngaho ntabwo cyabavaho, ibyo birazwi. None ko avuga ko amafaranga bayashyize kuri konti ya leta, ese ubwa konti ya leta yayitanga se? Yari afite umugore aho bita ku Butunguru, umudamu witwa Jeni, barananyakiriye ku rusengero rwabo, n'abakigabaho barabizi, n'ubuhamya burahari na video nafashe icyo gihe. Claude ntuza umugore ntuza Jeni arimo amugira amupresent imbere y'abakiga hano ku Butunguru, hari umugore hari umugabo we ndayifite. Claude nawe ibyo ngibyo arabizi. Claude mfite byinshi navuga. Claude hano Claude yarahemutse cyane ku buryo bukomeye. Claude washatse gufungisha Jeanne Kabega, Bishop Jeanne Kabega wo muri Shekina. Uwo mudamu ari umudamu w'inyangamugayo. Amafaranga y'inzu yanjye yo ku Ruyenzi yaramutunze, we na Liliane barayariye barayamaze, n'ubu kandi barashonje. Nimba ahubwo bashaka ko nagira ikindi cyo nabandi baze bansange hano mbafashe. Ezekiel n'umunyamasengesho, Pastor Mutesi Nindaye. Uyu mupasteri njya nyibwire ko Ezekiel ari wamushutse. Slim Jesus. Ikintu cya mbere nimba Ezekiel yaburiwe irengero. Ezekiel n'umunyamasengesho. Ari ubwo yabari no gusenga. Ariko tugendeye kuri stati yari yanditse, ntago twemeza ko yaba ari gusenga. Yego. Ahubwo twemeza ko yaba ari mu bibazo. Rero ndatekereza ibintu bibiri. Hakozwe space, havugwamo ibintu bigiye bitandukanye. Space ikurikirwa n'abantu benshi. Kabiri, yigeze yakira umupasiteri avuga ngo, uwo mupasiteri avuga ngo Pastor Mutesi Nindaye, agaragaza naho yabikoreye. Nyuma abonye tumwatatse, uyu mupasiteri njya nyibwire ko Ezekiel ari wamushutse kujya kuri kamera. Ezekiel yabwiye umupasiteri ngo azavuga ngo Pastor Mutesi Nindaye. Uwo ari amajwi yigeze akinwa kera. Ayo majwi uwo muntu niwe wari wayazanye. Ezekiel ageze iriya rero yihutira kumuhiga kugira ngo bakorane ikiganiro. Rero uyu mugabo abonye batangiye kumucanaho umuriro, niko guhita avuga yarambeshye, nge social media si yanjye, YouTube ntayo ngira, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko muri iki gihe Ezekiel akoraga inkuru n'ibiganiro, ubona ko ameze nk'aho ari kwibasira kandi abantu bari muri Uganda. Yego. Urugero nk'abayongwe, yarambwiye ngo Yongwe yaramuborotse. Yarambwiye ngo Aburamu yanze ko bakora ikiganiro, uretse ko yanabivuze kuri space. Rero ni ukuvuga ngo icyo yaba yashimuteye cyangwa yaburiwe, kadutegereze. Yego. Kadutegereze ko mu kanya nari napostinze mvuga Ezekiel yaburiwe irengero. Umwe mu bantu bakora YouTube zo mu Rwanda itanyandikira ngo arahari. Kuko umurongo wa Ezekiel birumvikana ko ukiri hanze. Hari umuntu uri diaspora, abonye kizeho ya cya kiganiro kuri stati, uyu mwana atabaza,
ahise yandika ngo ariko ko nabonye asezera abantu ajya kuburirwa irengero akabanza akavuga ahubwo iyi mikino ya bamwe izarangira benshi babizize. Yego. Ahita akora kuri kumwe ugira gutya kuri sitati y'umuntu kazana kana postinze ngo iyi mitwe bafite imipango myinshi gusa ukuri kuzatsinda ikinyoma. Mu Rwanda hari vuga muri Uganda ntago ari mu Rwanda. Oya, mu Rwanda hari kuba ibintu vuga muri Uganda kuko ibyo ari kuvuga ntago biri kwa mu Rwanda bikorera muri Uganda. Reka tubanze dusoze. Soma ariko no gusoma nese urajya kuva. Mu Bugande hari kuba ibintu bidasobanutse kabisa. Ubuyobozi ntibubirebere. Ubwo ni mu Rwanda. Uri kumva ko uyu nguyu arimo aravuga ko ni ugukina. Ari kuvuga uti ni imitwe. Nanone rero ukoze icyitwa analize ushobora kwibaza nawe kuki umuntu ashobora kuburirwa irengero akabona umwanya wo kwandika iki stati. Ese kuki atahamagara cyangwa ngo akoreshe voice yo kuri stati? Etse kwizo stati batazi munsi bisha abo bantu bari bamushimuse. Buretse gato kuki atakoresha voice ya stati avuge ngo bene data njyanwa hanaha abantu barankumangiye cyangwa se nako bugukomanga ntibiriho twumvishe ko yahamagawe sibyo abantu bampamagaye barampamagaye rero ndagiye umpamagaye ni Paul nimubona ntagarutse muri ibi bihe mumenye ko hari icyo wenda nazize runaka. Ubwo si yagambaniwe na Paul. Niko already niko twahita tubivuga. Asondeka nkubaza nimba uriya mwana yavuze ko agiye gukorana na Paul uriya Paul bose bamugambaniye. Ubwo Paul niwe wamuryozwa. Ahubwo se ubwo Paul warahari. Ubwo nimbeze kera dari na Paul ntahari. Cyane ko bombi bari mu nkuru n'ibiganiro bose. Bari bagiye gukora ibiganiro. Ava mu rugo nk'ugiye ku kazi none ngo kugeza ni esundi kugeza neza nta muntu nahamagarara neze Justin kugeza nk'izi saa cya kiganiro gisohotse saa 12 ntabwo burira ariko yegamaga umuntu mu Bugande se nta muntu nahamagara baho se namwibukada none aho ubwenge ntabwo mfite. Twikomereze kugira ngo twinjiremo neza mu kiganiro. Okay. Rero bene data dusengereze Ezekiyeli. Ibyo nyine birahagije. Bijya gutuma rero nibaza ngiye kwibaza ku bintu bitandukanye. Uyu Ezekiyeli ari abantu benshi ngo bagiye bamurabura ngo ashobora kuzapfungwa cyangwa se ashobora kuzagambanirwa. Bamwe muri abo ngabo harimo uwo bita Papa Charlene ari nawe bari bishyuye ngo azamukubite hakaza n'undi mugabo. Erega uriya ntago turi bumuvugeho cyane. Hari undi mugabo nigeze numvishe bari kuvuga kuri live wa Pastor Claude ntabwo ndi kwibuka izina ryiwe yitwa Abraham. Yego. Naye ngo niwe muntu waburiye. Aha. Uya Abraham rero hari ibyo yaganirije Ezekiyeli nk'umuntu wageze hariya bagakominikana. Urumva ukuntu mu Bugande hameze iyo ugiye uri umukozi w'Imana ukenera aho ushobora kuririmba cyangwa kubwiriza hari icaci ry'umupasiteri w'umunyarwanda n'urugero. Rero abagenda baguha marinye bashobora kuguhana nimero z'ukuntu bagenda baguha iki kambyite passe zo kugenda ubwiriza mu nsengero. Ezekiyeli hano yabonanye n'uyu mugabo kuri telefone ariko amusaba ibiganiro ibiki n'ibiki arabyanga. Mu kubyanga ngo Ezekiyeli agira ngo amwimye iki ibiganiro. Habonetse voice muri space uyu mugabo Abraham Apotre Bizimana Abraham ari kubwira Ezekiyeli ko atamucenze atigeze amucenga ahubwo arimo
afite gahunda we yicuriza imodoka, afite amadepo. Ayo madepo rero afite ko hari n'imodoka ye ivuye ibunaka igiye kugurishwa ibuna muri Kampala. Ibyo byose byatumye nyine atamuha umwanya cyangwa atamwitaba. Korode abavugiye muri space uti cyo ni ikigarasha. Nibaza impamvu rero Ezekiel avugana n'ibigarasha. Ezekiel nawe aravuga asubizamo indi voice avuga ko bahuriye muri overnight barasenga, sinarinzi kuri umupapa. Rero uyu mugabo bise ikigarasha yitwa Bizimana Abraham cyangwa se Apotere Bizimana Abraham. Yego. Uyu mugabo ngiye simuzi ari ikigarasha. Urumva? Ntabwo muzi ari ikigarasha. Oya. Pastor Claude si byatangaje ntabwo ari byo. Aha, yaje kuvuga icyo ashobora kuba apfa na Pastor Claude. Urumva? Yaje kuvuga icyo bashobora kuba bapfa. Amaje kukivuga. Yego. Nibiba ngombwa turanagitangaza. Ariko noneho. Urumva? Yego. Ariko noneho. Nitumara kugitangaza. Yego. Urumva? Mbishyiremo. Kanze mbanze mbishyiremo abantu ariko baze kuntega amatwi babyumve neza. Kandi na Korode nyirabyo. Ure direka mbanze bumvishe Korode uko afashwe ku isi. N'amabanga ye atarazwe. Yego. Ugiye kutwumvisha uburyo Korode afashwe ku isi. Uburyo Korode afashwe ku isi. N'uburyo ki amabanga ye. Urumva? Abantu banyihanganire rwose. Ari hehe mana? Ndanakuramukije nyuma y'imyaka myinshi tutabonana, mba nkukurikirana mu itangazamakuru. Ariko wari umaze n'igihe warabuze. Hanyuma muri make nta Ezekiel ari hano muri Uganda nkuko n'abandi bahari. Muri Ovanite twarahuye kandi n'abandi nabo tuzahura kubera ko umurimo dukora n'umwe wivuga butumwa. Icya kabiri nkuko abivuga ndi umucuruzi, ndakora business nk'ibisanzwe, ndacuruza amamodoka. Majwe ntaza. Mfite ni depo ngira ngo y'ibishyimbo na depo y'intuza y'amajyane, ndangura amajyane nkacuruzaho kuri aba bantu bafite inganda zikora ibyo kunywa. Hanyuma rero mu magambo make Korode Niyonzima ntabwo namusubiza, kandi icyo Ezekiel ashaka nuko najya kuri kamera nkamusubiza. Icyo ubona ni umugambi bafite hagati ye nawe. Icya kabiri ntabwo nahereza umwanya Ezekiel wo kwicara kuri kamera, uwo mwanya sinawubona. Icya kabiri ntabwo nabura ibyo mvuga kuri Korode. Icya mbere Korode Niyonzima niwe wasigaye mu kiryamo cyanjye na Liliane igihe nari mvuye iyo ngiyo. Icya kabiri nibo bagurishije iyo nzu yo ku Ruyenzi. Kuko Korode yaraye iwanjye Imbarara inshuro zitari hasi yenye, asaba icyangombwa cyaho ngaho ku Ruyenzi, avuga ko afite umukiriya, yewe n'amajwi ye ndayafite ndacyayabitse. Amajwi ya Korode ndacyayabitse. Korode yabaga iwanjye Imbarara. Nagiye mushakira ahantu henshi abwiriza ubutumwa. Korode yibye umugabo witwa Karenzi wari inshuti yanjye, amwiba miliyoni 7 z'amagande. Nicyo gituma ataza muri Uganda. Naho ibyo avuga ko njyewe na Yongwe ngo duhora tuvuga ko ataza muri Uganda, ni ugushaka views. Ikituma Korode adashobora kuza hano muri Uganda, yibye abantu n'inzandiko ze zirahari twazigaragaza. So rero
ntabwo mfite umwanya wo kuba najya hariya ngo ngire ibyo mvugana na Claude. Icyaha cyo kuba we na Liliane barateje iyo nzu yanjye yo kuri konseri naho ngaho ntabwo cyabavaho, ibyo birazwi. None ko avuga ko amafaranga bayashyize kuri konti ya leta, ese ubwa konti ya leta yayitanga se nayikwereke? Ubwo ibyo byose bifite amakuru, kuki adatanga amakuru yuzuye? Ikindi muvandi, Claude namusanze hariya umanuka hano Rubare, ushaka kwinjira muri Rubare uvuye Gatuna ukagera Kabaro, yari afite umugore aho bita ku Butunguru, yahoze ku Karumuna, umudamu witwa Jeni, barananyakiriye ku rusengero rwabo, n'abakiga baho barabizi, n'ubuhamya burahari na video nafashe icyo gihe. Claude ntuza umugore ntuza Jeni arimo amupresenta imbere y'abakiga hano ku Butunguru, hari umugore, hari umugabo we, ndayifite. Claude nawe ibyo ngibyo arabizi. Claude mfite byinshi navuga. Claude hano Claude yarahemutse cyane ku buryo bukomeye, naho ngewe kuba yavuga ko ndi ikigarasha. Claude ntabwo icyo gihugu akiturushamo ububasha n'ubushobozi. Ababyeyi bacu bakiguyemo, abavandimwe bacu barishwe kubera icyo gihugu, bicwa na jenoside, ababyeyi bacu bakimeneye amaraso. Claude se hari ubwo we afite ayahe mateka aho muri icyo gihugu? Cyambere cyatuma ntashobora kuba nasubiza Claude mu byo avuga mu itangazamakuru nuko jewe icyambere ntashobora kuba na Claude si umusesenguzi. Icyo ni icyambere. Ikindi cya kabiri, Claude ntabwo ari mediator nk'uko abivuga. Cya gatatu, Claude ntabwo ari umunyapolitiki. Ingerageza kumushakisha kugira ngo numve ko nakwicara kuri kamera nkamusubiza, nkabura aho namufatira, nkabona ahubwo kuba nahagarara nkagira icyo mvuga kuri kamera naba ngiye kumuhereza icyubahiro adakwiye. Rwose mukozi w'Imana, ntabwo nahereza umwanya Claude wo kugira ikintu namutangazaho. Nta mwanya afite, nta n'uwo nabona. Igihe azabishakira kuza muri Uganda, amarembo arakinguye, abakozi b'Imana baraza tukabakira, tukavuga ubutumwa. Naho kuvuga ko ndi abizi neza ko ndi uwo muri RNC, yewe Justin, ntabwo ngewe najya muri RNC, nta nubwo naba muri RNC. Ibyo nyine we nabivuge, afite uwakanga ashaka numva ngo aho ngaho isi yose iramupfukamira. Numva ko yatinyishije abantu bose batitiye bagize ubwoba. Ariko rero bambe ararya umwungu asiba ibamba. Nta watera umugeri kandi ku muhunda w'icumu. Icyo rero niyirirwe muri Gatemba ze na Liliane aho ngaho zo kuba barandiriye ikibanza, urumva, bandiriye urusengero aho ngaho bararugurisha bombi. Claude yaje gushaka icyangombwa hano, twari twicaranye Rubare, Liliane ari we wakimutumye, icyemezo cy'umutungo. Ubwo se yatinyutse kuvuga nk'ibyo icyemezo cy'umutungo ari bo bagifite, yarambwiraga ko ari umukiriya ugiye kuhagura kugira ngo bagurishe, nibamara kugurisha bampa amafaranga. Claude namuvugaho ibintu byinshi. Claude washatse gufungisha Jeanne Kabega, Bishop Jeanne Kabega wo muri Shekina. Uwo mudamu ari umudamu w'inyangamugayo. Claude se wamuvugaho iki? Ibyo rero nibyo bituma abantu birirwa bamupfukamiye aho.
erega buriya kuba abeshya isi yose kugira ngo abantu banyange ko ndi uwo muri RNC, ko ndi ikigarasha, n'uwo bita Mugirente mubonye ejo bundi, uwo mwana kuko Ezekiel nk'uko abivuga niwe wamunyeretse kuri YouTube. Ndavuga ni se umuntu nk'uyu nguyu yabaho aba hano, ndavuga naba hano muri Uganda, umuntu uvuga nabi igihugu, cyangwa Claude arivugira byo kwivugira gusa akavuga nabi igihugu cyamubyaye gutya, sibyo? Ariko wenda mu by'ukuri nubwo namugaye uwo mwana, nta nubwo twanashima n'ibyo avuga Mugirente ndetse n'abandi bavuga nabi igihugu cyabo, ariko Claude ntabwo ari ishingiro ryo gutinyisha abantu ko ngewe Abraham aratakaza umwanya we w'ubusa. Njye ntabwo nagira igihe na gito cyo kujya kuri kamera ngo ndajya gusubiza Claude, uwo mwanya ntawo nabona. Amafaranga y'inzu yanjye yo kurenza yaramutunze, we na Liliane barayariye barayamaze, n'ubu kandi barashonje. Nimba ahubwo bashaka ko nagira ikindi cyo nabandi baze bansange hano mbafashe, kuko ndifashije nditunze, abana barakuze, kandi rero bambe igihugu kirabizi ko turaha. Ntabwo rero Claude ari we ukwiriye kumenyesha abantu. Erega buriya kutagira icyo ukora ni igitangaza. None se ubundi Claude yakora iki atagiye mu itangazamakuru ngo avuge abone views zimutunga? Amakuru ahita ku mihanda bavuga ko atunzwe n'umugore, umugore we. So rero mugenzi wanjye, njye ntabwo mbashaka kumva neza ibintu bya Claude, kuko buriya ndi umugabo wakwicara nkasubizanya wenda n'undi mugabo ufite ibitekerezo bireba imbere, ufite ibyafayo, ufite ibyo yakoze bigaragara. Se nka Claude nakwicara nkavuga niki nawe kuko ngo njye mu itangazamakuru musubize? Oya rwose, nabamuhaye agaciro adakwiye, kandi nta nubwo ibyo azigera binyumvaho. Ezekiel rero hano muri Uganda we afite uburenganzira bwo kuhaba uko abyumva. Nimba kwirirwa asebya Mutesi, akirirwa agira n'ibindi biganiro yavuga ku bandi byamuha uburyo bwo kubaho, ubwo nawe arimo ararwana ku muryango we kugira ngo abeho. Ariko ngewe nka Ezekiel kumbwira ngo ninze nicaramo ikiganiro, uwo mwanya naramubwiye ko ntawubona, arabizi neza. So rero nawe kandi nimba yumva ashaka kumpa ibiganiro, nawe nimba ashaka kumva hari abantu bamuhaye amafaranga kugira ngo yirirwa mvuga, ntabona byamutungira urugo, afite uburenganzira bwo kumvuga, ntacyo namutwara ngewe. Nge nabaye mu itangazamakuru cyane, kandi naharaniraga uburenganzira bw'ibintu byanjye. So leta yaranyumvishe, isi yose iranyumva, ibyo nasigiye Liliane biraho ntacyo bikora, aho kugira ngo bibyaze n'umusaruro byarahombye, nabyo byarashize, kubera ko ikintu iyo kitari icyawe ntacyo kikumarira. So rero Justin, ahandi ubane n'Imana, ntuvuge ngo numvishije umbwira ngo kuba mbyanga, nta kundi. Iyo ibintu bigukururukaho ugira icyo ubivugaho gike. Ariko nge nta mwanya rwose mukozi w'Imana. Nuza kandi nawe ukaza hano muri Uganda, tuzakwakira nk'uko n'abandi bashumba bose tubakira, tugakorana nabo. So yo kubeshyera Yongwe, nanone nongere nkivuga, yo kubeshyera Yongwe, yo kumbeshyera nanjye ko twaravuze ngo naza muri Uganda azagira ikibazo, no kubeshya ko yagiye kwa Serwada ngo habaye y'inama. Kuri manifeste zo kwa Serwada twarazirebye inyuma h'amezi 4 inyuma, nta munyarwanda wari wahakandagira mu mupa. N'izina rya Claude ntabwo ryari ryaboneka mwaho ngaho, yewe rwose. Gusa nyine abeshejweho n'ururimi rw'ibinyoma no kubeshya, ariko icyo umuntu abiba nicyo asarura. Gusa isi, utazi igisobanuro cy'isi ameze nka Claude. Umva ko utazi igisobanuro cy'isi ameze nka Claude. Justin Niyonzima Claude nimba ari umugabo, nta muntu n'umwe utabizi ko yaraye iwanjye. Ngewe nimvuga n'ibintu nzatanga ibimenyetso, kandi ibimenyetso ndabifite. Aze mumubwira aze yishyure Karenzi miliyoni ze 7 yatwaye.
ayo masezerano nayasinyeho hagati yabo, amubeshya ko agiye kumwoherereza tangawizi ikazajya iva mu Rwanda ikaza ikamusanga ino. Umugabo ufite uruganda rwa Kambuca azi Mbarara aza mwishyure, yayamuhaye 2017 na 2017 ya urwandiko kopi turayifite. Ayo mafaranga n'ubu ndumva ashobora kuba narayishyuye, ko niyo mafaranga yanje ku mutwe, ko ninjye wamuhagarariye kugira ngo abone ako kazi. Uwo Korode niwe mvuga, cyangwa se nazi Kampamara bakaza kwa Serwada ko ari byo avuga mu itangazamakuru ko njyewe na Yongwe ari twe twavuze ko atazazi Kamara, nazi Kamara ngo bizamugiraho ikibazo. Kamara ni igihugu kigendwa na buri muntu wese. Use arakanga nde koko Korode? Ubu arakanga nkanjye, umuntu ufite ceinture noire ndi deuxième dane, isi yose ibizi nkuko nawe abivuga. N'ubu ndacyari umukinnyi, ntabwo nari nahagarara gukina, kandi ndacyari umuvuga butumwa, kandi ndacyagira ingeso nziza. Yaraye ku gitandi wanjye iminsi Imbarara, kandi nabwo agenda abeshya abantu ko ari intelligence, havuga ibintu byinshi by'amagambo ari aho apfuye. Ese buriya umuntu yajya kuba intelligence? U Rwanda rwakoresha Korode kuko rwabuze abakozi bafite ubwenge batekereza. Abantu bagiye birinda kwiyita ibyo batari byo. Nimba ari umugabo nazi Kamara aze yishyure, undi mugabo nawe yatwariye miliyoni 5, inzandiko ze ziraho ngo baramutinya, ngo baramutse bamuvuzeho ngo basubiye mu Rwanda ngo bapfa. Ariko ubwo hari ubwo no kuvuga ko Korode igihugu kitabizi neza, ariko igihugu kirabizi. Kirabizi buriya kiramwibikiye. Usara rutabandi bose bagiye mu bihano. Areka kwirirwa abeshya abantu. Nubwo yabe informa ntibivuga. Kuko mukozi w'Imana naze yishura ayo madeni. Icyamuciye Kamara, icyamuciye muri Uganda nayo madeni y'abantu yatwaye, kandi akandika n'inzandiko. Nanabikenera n'izo nzandiko tuzazifotora tuzohereze. Umwanya wo kugira ngo bo batangaza ibintu biri aho ngaho by'ibinyoma, ariko bajye batangaza ibintu bifite proof. Inzandiko turazifite. Ariko areka kujya aho ngaho kubeshya. Naho ibindi byavuga arimo aratakaza igihe. Nge nta kintu yavuga kuri ngewe cyane ubwoba. Ubwoba se bw'iki? Ubwoba bw'iki? Data n'abashiki banjye bavuka muri icyo gihugu, bose barahaguye. Imiryango y'abantu bagezemo baracyana, hari imiryango yanjye ikomoka kwa ba data wacu, turabacika cumu bazwi. Korode ni iki mu gihugu cyatuma ajya aho ngaho agafata abantu bose amaraso akajya no gutondagira abadakwiriye kugira? Ntabwo nge nababazwa nuko amvuga. Nimba izina ryanjye rituma abasha kuba yakwishyura inzu, nimba izina ryanjye rishobora gutuma yabona ibyo kurya bya saa sita na nimugoroba, ubwo nuko izina ryanjye ari umugisha. Nakomeza rikoreshe kugira ngo abashe kubaho. Ibyo ndongeye mbisubiyemo Justin. Urakoze cyane Justin, urakoze cyane, kandi bambi Imana iguha umugisha. Urakoze kuvugira Mutesi, aragukurikiranye cyane, numva nongeye kwibuka ishyaka ryawe rwose. Neba urirege? Yego. Urabyumvishe? Ntubyumvishe? Majwi maremare cyane, maremare yuzuye n'umubabaro. Siko bimeze? Ubwo rero bishatse kuvuga iki? Abantu barayumvishije. Uyu ni Pastor Niyonzima Korode, urimo ubwirwa, sibyo? Rero nimba nagira ngo mbwira abantu,
bo ubwabo bumve wa korode. Sinshaka kubivugaho ibintu byinshi. Korode uvuze ko umuntu ari ikigarasha, avuze ko ataba ikigarasha, igihugu kizi yari, sibyo? Ahubwo avuga ibyo ashobora kuba apfa na korode, avuga ko ari ikigarasha. Ubundi se aya majwi ntasobanutse ubwo. Umuntu ari buvuge ngo ese Aburahamu Justin bamenyanye gute? Njyewe ninje mu karere ka Kamonyi za 2013. Nkigeramwo muri ako karere ndi umukozi w'Imana. Aburahamu na Liliane bari bahafite urusengero. Nanjye mfite urwo nyoboye. Igihe kiza kugera baratandukana, imvururu zahabaye, abantu benshi barazizi. Bamaje gutandukana biba ngombwa ko njyewe nacurangiraga, nje ndi umucuranzi nuko abantu batabizi. Nacurangiraga itorero ryabaga ku kigo cy'amashuri cyitwa Academy Kurenza, abantu barakizi, cyareraga abana b'imfubyi kikabanibishyura amashuri. Navuyemo rero nuvuga ngo apotere Aburahamu yatandukanye na Liliane mu rusengero, umwe agumana ruguru undi agumana epfo. Aburahamu rero najyaga njyayo musuye na korari yanjye, biza kugeraho njya no kujya njya mucurangira, aza no kwimariya n'undi mugore nkajya nanabasura mu rugo. Biza kurangira rero bo bimukiye za Kigali n'itorero riranga. Ariko njyewe n'ubwo buryo muzimo ko yari yaragiye mu Bugande, sinari nazi ko yaba yarakatiwe, nabyumvanye korode ko yakatiwe. Rero njyewe bamaze kubivuga, urumva nk'umuntu nacurangiye n'icyo wampaga akazi, nahise mubaza ngo ese wabaye ikigarasha ryari? Bagusubije gutya. Nibwo guhita nsubiza gutya, arambwira uti wabyumvishe he? Nawe uti hakozwe icyitwa space, numvamo izina ryawe n'ijwi ryawe. Arambwira uti Maringi, ndayimuha. Niko guhita nsubiza gutya, ambwira ko impamvu korode amuvuga ibyo byose ari izo mpamvu. Ubwo rero abantu babyumvishe kurushaho. Uku niko kuri kwa Aburahamu. Wenda nyuma y'iki kiganiro korode ashobora kuzana amaverisiyo. Rero niyo mpamvu mvuga ngo ushobora kuvuga abandi, ariko nyamaze nawe hari ibintu abandi bagira ute, hari abandi bakuvuga. Amajwi urayumvishe yose. Ayumvishe y'umugabo bitanga Aburahamu. Ubwo rero korode amenye ko igihugu ngo kiza Aburahamu ari, kandi ngumva ko yagiye akanga abantu bakajya babwira ngo ni maneko, bivuzwemo hano. Hanyuma akaba yarabariye n'amafaranga ngo bakagira ubwoba, bakavuga ngo tugiye mu Rwanda twapfa. Ibyo bije muri aya majwi. Ibyo nimba ari byo rero korode, ntago bikwiye kwita ikintu utari cyo. Ariko uyu mugabo nta numva ko vuga byinshi, uyu mugabo avuzemo ko ngo n'igihugu korode kimuzi. Ubwo kimuzi wenda n'ibikorwa bye ntawamenya. Urumva rero nukunguku ni part 1 maybe tsaka part 2. Urumva ko nuko bimeze, umugabo wita Aburahamu akaba ari umugabo ejo wikijweho cyangwa se wavuzweho kuri space, avuga ko ari ikigarasha, yanzije gutanga verisiyo yiwe. Yacishe ku bita Pastor Justin cyane ko ngo ari umukozi we kuva na kera. Abamuhaye amajwi. Rwose naramukoreye mucurangira mu rusengero. Soreze kuri iki kintu. Icyo njyewe mbara ni kimwe. Ezekiel nimba yabuze, hari ubwo yanafungwa, hari ubwo yaba yanakorewe ihohoterwa. Urumva gutangaza ikintu utaramenya, urumva n'umuryango we wamubuze, turabyumvise. Ahubwo reka dutegereza andi maverisiyo, burya n'abantu bagenda bakurikirana bitandukanye. Niyo mpamvu tugomba gutegereza tukumva ibindi bintu biriho, cyangwa n'andi makuru tumenya kuri Ezekiel turi bugende tuyabamenyesha. Ariko nyine yaburi birengero bya nyabyo, yaba ari agahomamunwa, yaba ari agahinda kageretse ku kandi gahinda. So nuko bimeze. Reka twisoreze, reka dusoreze ahangaha. Reka mushimire, wakoze kubw'umwanya wawe. Wakoze cyane.